Rukundo rwanjye, ni wowe narotaga. Mu nzozi zanjye hose, ni wowe nabonaga. Niyo isi yose yangarukira imbere, wowe sinzareka, ni wowe nkeneye, ingingo ya wanjye. Narakubonye ntangira guhinduka. Ubusanzwe navugaga, ariko umutima waravuga. Amagambo yanjye niyo yakiriye, ariko mu maso hawe ndabonye icyizere. Rukundo rwanjye, ni wowe narotaga. Mu nzozi zanjye hose, ni wowe nabonaga. Niyo isi yose yangarukira imbere, wowe sinzareka, ni wowe nkeneye, ingingo ya wanjye. Iminsi irahita, imyaka irenga, ariko urukundo si nk'umuyaga uhenuka. Warankomerekeje ntubizi, ariko n'agahinda kawe karandenga. Ntacyo nifuza uretse kukubona wishimye. Nubwo waba kure, umutima wawe unkiremo. Nzakomeza kukurinda no mu ndoto, kuko ni wowe dreaming of love yandikiweho inshuro ya nyuma. Urukundo rwanjye, ni wowe narotaga. Mu nzozi zanjye hose, ni wowe nabonaga. Niyo isi yose yangarukira imbere, wowe sinzareka, ni wowe nkeneye, ingingo ya wanjye. Iminsi irahita, imyaka irenga, ariko urukundo si nk'umuyaga uhenuka. Warankomerekeje ntubizi, ariko n'agahinda kawe karandenga. Ntacyo nifuza uretse kukubona wishimye. Ngo waba kure, umutima wawe unkiremo. Nzakomeza kukurinda no mu ndoto, kuko ni wowe dreaming of love yandikiweho inshuro ya nyuma. Urukundo rwanjye, ni wowe narotaga. Mu nzozi zanjye hose, ni wowe nabonaga. Niyo si yose yangarukira imbere, wowe sinzareka, ni wowe nkeneye, ingingo ya wanjye. U Rwanda n'abarutuye bamaze kumenya agaciro k'ikoranabuhanga. Ibyo ubwabyo ntibihagije, kuko banakeneye n'iduka ryizewe ryo kuguriramo laptop zigezweho ndetse na accessoires zazo, kandi ku biciro binogeye amatwi yabo. Iduka ricuruza imashini ziganjemo HP, Lenovo, MacBook, Microsoft Surface gaming laptop n'izindi zitandukanye. Niyo handi uzi batanga garantie y'umwaka ku gikoresho cyose uguze. Bagufasha guhahira ku masoko mpuzamahanga nk'Ubushinwa ndetse na Dubayi, ukaba watanga avance ya 50% y'igikoresho batumye, andi ukayatanga agikugezeho. Bakora amasoko, bagatanga ubujyanama ku ikoranabuhanga. Tugane tubafashe muri Isanga, muhawe Ukaba ikaze. Warankomerekeje ntubizi, ariko n'agahinda kawe karan.